Kubaho nta deni burya biraryoha, bituma winywera igikoma cyawe, igikoma cyawe, igikoma cyawe. Ndakoresha nuza ikofi yanjye kandi siko bose abibonye wagira ngo nta bwenge ngira, kandi ubwenge ndabufite bwinshi, ariko abantu babona ntabwo. Sha, umva. Ayo gusa iminsi izababwira. Reka njye kwigurira agafu k'igikoma n'agasukari, ibi ngibi mbere kazambarira aho ngaho. Bwijera. Nari nagutegerereje hari. Big man, biteze. Ni sawa. Meze neza. Sawa rwose, meze neza. Ah, ndabona ucyambaye kwa kundi. Nari mvuye ku mushuti wanjye, ariko nari nazirikanye ibyo nakubwiye. Ibi ni bya bindi? Yego. Ushaka wabareba ukuntu bimeze neza. Yes. Ni nakubwiye ko ngiye nambaye inkweto zimeze gutya. Ujye ukaraba, sibyo? Utaha tuzahura umeze neza. Noneho umva nkubwira akandi kantu. Umva nkurabura. Nese ikirenge cyanjye waragipimye neza? Warabimbwiye nimero nara, ariko ubu nigenda ndakureba nkahita menya ikintu cyagukwira. Noneho si ibyo ngibyo, si ibyo gusa. Banza umfashe gutya. Aho yadusubiremo. Enda. Bitesha. Bitesha. Uratwite? Uratwite? Ese kuri hano? Yewe mba ndi gucuruza amahoro. Horo. Zara nyine nyago. Ariko nayirebe neza. Zara nyine ndebe. Zara ndebe. Leta yafose. Zara ndebe. Yakujyaho se sha? Yakujyaho? Oya zara ndebe. Ubwo dufite amafaranga koko. Amafaranga se ko mbanya. Ikozwe mu ruhu. Hanze murareba ukabona. Uruhu Nta mafaranga rw'inzoka rwose. Rakomeye. Wayambara imyaka ari imyaka. Reka turebe, reka Ko mbona uri kumeze nk'umuntu ukora guruka. Oya, yewe hazija ubonye mvuye kugura agafu k'igikoma kugira ngo nze nkorayo. Oya, bansurire iyo. Oya, jye Nambara ushyiremo ariko ikirenge ubanza uzuze. Oya, zirankwira, genda bizi. Ziragukwira. Zirankwira. Wabibonye? Oya, zirankwira, uko biri kose zirankwira. Mpereza yanjye. Eh? Mpereza yanjye. Makeya kabisa. Mpereza makeya. Make nguhere. Eh? Make nguhere. Mama Soni, amakuru se mumeze mute hano mu cyaro? Mwana wanjye se, ni amakuru ntayo. Nawe ndacyafite agahinda k'umwana wanjye, sindiyumvisha nimba akiri muzima pe. Sindyama, kurya byo ntabyo, ndara ntekereza umwana wanjye, ibyiwe byaranshobeye. Ya, birumvikana. Gusa nanjye ntabwo ntuje. Mwumve ngo buriya Sonia naramukundaga. Ngira ngo nkuko nabikubwiye, wenda nshobora kuba narabikubwiye ntukabyumva ukundi, ariko nkuko nakubwiye iriya nkuru uko yagenze, twaragiye rwose mbona nta kibazo afite, turagenda tugera mu rugo. Mu kwinjira, njyewe ninjiye ndi imbere, we asa nk'usigaye inyuma. Ngenda akomeza, mpindukiye ndebye umuntu ndamubura. Ni kuriya byagenze rwose. Mboneraho no kuza kugusaba imbabazi ukuntu nitwaye, naje nitwaye. Mu by'ukuri nanjye nari mfite agahinda k'amafaranga yanjye nari natanze, ariko amafaranga si ikibazo, ahubwo nari mfite agahinda k'ukuntu nari nzi ko ari agakino mwankiniye. Naribazaga isi habaye iki ku umuntu twazanye nta kibazo, mbona nta kibazo, ibintu twabipanze nta kibazo gihari, ni gute bipfuye ku munota wa nyuma? Niko kuza nitwara kuriya. Rero rwose nje gusaba imbabazi pe. Cyakoze Imana yo mu ijuru iguha umugisha wo kabyara. Inkweto zo rwose, reka nkubwize ukuri, buriya nazi nako reka. Turebe ariko ubundi. Zirambereye, ubundi wagira ngo wampimye ikirenge. Imana iguhe umugisha. Nitwongera guhura, ariko ubu sinakubwiye ngo uzansange mu rugo, ariko amakosa ni ayanjye. Nari mvuye ku mushuti wanjye, ariko handi twahuriye si uhibuka se? Nkakwereka igipangu cyanjye, tuzahure imyenda yose, ibintu byose nabihinduye. Hano ntabwo ari iwawe. N'agatelefone byose si wambwiye ikibazo cya telefone ufite? Nanjye njya ngira ikibazo cy'ukuntu nshaka kuba nakuvugisha sinkubone. So rero nitwongera guhura. Urakoze cyane, sinzi ukuntu Sinangombwa ko nagushimira. duhura, sinangombwa ko duhura, nakubwiye aho uzansanga. Uzansanga mu rugo. Na ikibazo nta telefone mba mfite, ariko nzayishaka. Kandi nakwemerera yuko ihari. Uza. Irahari. Murabwira ngo nkwere kirya uragira ubwengera, siko nta bwenge ugira. Zija uzikurikije, urahari wowe urimo urashaka kuntwarira agafu k'igikomeza. Tuzajya usuzuma. Inkweto zo kugira inkweto, uyu muntu ni umusazira. Mpereza hano, bamuzira vuba gusa uyu muntu. Inkweto zanjye uzishyize? Mwese ubonye mvuye ahangaha, ubwo nitaye haruguru, ujyewe ubonye mvuye ahangaha. Ushatse kugira urabona ndi umusazi. Wewe bwaraye siko ari we, nta bwenge. Umuntu azajya agura imari, imari nayizana ngo mushake kwitwara. None zigiye he? Jyewe urabona hari imana mfite? Ahubwo ugira abazimu wowe. Nta bazimu ufite. Zishyize man. Uyu muntu agira ubwenge ra. Uretse gutyo. Ariko rero kwitonda umuntu nabyo uzajya yirangurura boro ntayi. Wumve, kwitonda Umuntu nabyo uzi amafaranga y'ikiranguzo man. Nk'ubu ndayakura. nakutimbura ugatangira ngo nta bwenge, ngo wakubise umuntu avuye mu mbere nkigenda. Man, ari kuko hari amafaranga hariyo y'ikiranguzo nari nsigaranye. Cya boss azajya yambara ize, nanjye nambara izanjye. Abantu baba bazi ko nta bwenge ngira kandi mbufite, ariko sha noneho boss azajya yambara inkweto zimeze nk'izanjye neza neza. Ubu ngiye kuzajya nzanikana n'iza boss, nzihanagurire rimwe. Sha, noneho nta kintu azongera kumbwira. Ko ndeba se zimeze nk'iza boss? Za boss sinsize nzanitse hano ra? Nta bwenge mfite se di? Se ziri he? Hasi izi ngizi ko mbona ni nshyashya? Nta bwenge mfite se di? Uzi ko ari iza boss bana? Akusha, uzi ko so boss abyutse yagira ngo nta bwenge mfite kandi mbufite ra? Akusha, uramuvuna muheto buriya ncitse kandi ni nabikenze, ariko nyine ubwenge bwanjye kubera ko buba bwivanze ubu mba nyifashe nkagitimbura kanishigishira agakoma. Ahantu ukuye Imana igusubiriza aho ukuye. Sawa, urakoze cyane. Yego, urakoze. Ubwo ngubwo se ko mbona wambaye nk'umuntu ugiye muri siporo? Ya, jye nari ngiye muri siporo, sinzi niba twajyana. Muri siporo? Ariko ntabwo ukuntu wambaye, wari wambaye neza yego nk'umuntu ugiye muri siporo, ariko urimo kubura inkweto. Kandi izi nizo nari naguteguriye. Ntabwo Nta nari kibazo, nzi ko turi rwose kureba. urakoze cyane. So rero sinzi niba nakomeza. Nta kibazo. Bitwaye. Nta kibazo, urakoze Ubwo pe. duhanye umunsi wa ryari? Ejo. Ejo? Keretse ndebye neza ukuntu bimeze kuri sikeje y'akazi, nkareba ukuntu byesitaye, noneho nkakubwira igihe wahagerera. Ariko buri gihe cyiza wazira nka 10:00 gutyo. Ejo 10:00. Ya, 10:00 wahansanga nta kibazo. Urakoze cyane. Imana Harya wambwiye ko witwa? Njyewe nitwa Junior. Yego. Harya wari ukibyibuka? Njyewe uribuka uko nitwa? Sheila. Aha, perfect. Sheila. Sawa rero, tuzahora dukumburanye. Ego. Nzaba ngukumbuye. Nanjye nzagukumbura. Sawa, reka njye mu gasiporo. Ewe mwana wa, nta gutuza ntako, ku buryo nuko wenda ariya mafaranga nayo naranayakoresheje, numvaga nayafata nkayagusubiza, ariko nkabona umwana wanjye. Umuntu ampangayitse, mpangayitse uriya mwana wanjye. Uzi ko mba numva mfite ikibazo cy'uko ibyambayeho i Kigali byaba ari byo byamubayeho. Naragiye ngenda ngiye kumushaka, ndangije nyoboza igisambo, turarwana, ku bw'amahirwe mbona ndamucitse, ariko n'ubu iyo nicaye numva umwana wanjye yarahuye na kiriya gisambo nabonye. Buriya rero, buriya Kigali ni nini, buriya utayibona imeze kuriya, buriya Kigali ni nini cyane, ntabwo wapfa gushakiraho umuntu umunsi umwe ngo uzamubone. Buriya nubwo ubona yegeranye ariko ni nini, bisaba igihe ugashakisha. Rero urumva ibyo nakubwiraga ngo ngiye gukoresha imbaraga zanjye, ndabyizeye, nziranye n'abantu benshi. Amafaranga ntabwo ari ikibazo, ariko soni yaboneke. Nonese ni utu twonyine uzanye se? Ni utu twonyine uzanye? Ubwo wowe ufite iki? Mbonye wirukanka ngira ngo uzanye ibintu byinshi, none ni utu twonyine. Ntaribizana. Ngo Nereza kamwe. muhereze Kamwe. Witwa kwa kusimana. Nonese njye kubwira ngo ari bukeya. Man, Nta kintu ufite. Reba agataro kari kuzuyeho ibintu man. wowe urirukanse ngira ngo aterere. Kandi ndavateka nigende jama yabyanjye. Man, ntukazane ibintu by'imiteto. Ntibutunzwe na ruswa ukura mu baturage, niba unyereza ibyo ushinzwe ngo ubwurirwanaho, urateshuka inzira y'intore ubwura umunyoni mubi, ntumeho. Umuhanzi wagira ngo ni njye yabwiraga neza neza. Ya, none ngira ngo twasuhuzanya agasiporo karasa nkaho karangiye. Biteze. It is. It is. Ya. Nabishimiye rero, nishimiye gukorana namwe siporo. Nitwa Alex. Nkora muri Rwanda Revenue. Nje kuboneka samedi aya masaha. Sinzi nimba namwe rero aya masaha wenda yo muboneka cyangwa se bitewe n'akazi kanyu. Nabwira ariko tukajya duhurira aha ngaha kuri siporo n'ubusa. Yego. Nanjye nitwa Karine. Yego, nanjye aya masaha ndagerageza, nkunda kuza nanjye muri siporo, ndayikunda cyane. Okay, ya, byiza cyane. Ya, ku giti cyanjye siporo ni ubuzima. Ni ubuzima pe, ndabikunda. Ushobora kumbona gutyo ukagira ngo ntabwo nzikora, ariko ni ubuzima bwanjye bwa buri munsi. Oya, ahubwo ugomba no kuyikunda kuko biragaragara rwose ugomba kuyikunda cyane pe. Cyane. So rero nanjye nitwa Sheila. Nishimiye guhura nawe. Natwe twakwishimiye. Murakoze cyane. Nta bintu by'imikino zana. Mani rero reka mubwire. Ibintu byo kwigira idage, byo kwigira ndabirambiwe. Nimba uzi ko nta kintu wafashe, nta kintu nese uransaba iki? Mani ntukazana ibintu by'ubucecano. Mfashe ibyo nshoboye, nibyo ngenge mbabwira. Yes, nari. Nimba uri Babylon rero ntabwo ngiye binde. Turi abajama se tuba tugomba gusangira. Turi abajama nyine. Ako mani uri kugira imikino kandi ndishonje. Reka mubwire. Reka mubwire ariko. Muri ubuzima bw'imihanda man, buri muntu nyine amenya ibye. Nimba nta kintu wafashe, nta kintu nyine wafashe, reka nirire cyane. Reka mubwize ukuri, ibintu uri gukinisha bishobora kuba nk'amarira, bishobora kuba mani nzana. Go. Akimara ibintu by'imikino ntabwo wabinzana. Sema. Iki se zana nyine. Ushaka intambara se? Twanarwana ariko. Twanarwana man. Ushaka intambara. Ariko ngomba guhinduka kuko ubu ndicuza ibyo nakoze. Umwanya namaze ku buyobozi, ruswa nariye, umwana w'umusore naririye amafaranga 300,000. Ubwo niwo mbasha kuvuga ibyo nakoze byose. Ndumva izi saha ndi kwicuza, ariko ngomba gufata icyemezo cyo kureka kano kazi. Ntabwo ngomba kugendera ku mabwiriza ya boss. Ngomba kumushaka akazi nkagasezera, hakavaho nkakareka kuko ndicuza pe. Kanze njye kumureba, ariko ngomba guhinduka kuko ubu ndicuza ibyo nakoze. Ariko. Ariko nawe utagira ngo wenda nawe ugomba gukora siporo. Oya, njye ntabwo ari Urabona ko cyane. nawe hari ibintu Njye ugomba ntabwo ari kugabanya. cyane. Ntabwo ari cyane pe. Siporo ni ubuzima, Njye ndi mugomba gukora kugabanya. siporo mukaba fit nkanjye. Ubona ukuntu ndi fit se? Cyane pe. Ariko nta mukobwa wangana gutya. Kamwe birumvikana, ariko nyine mugomba kugerageza mukaba fit. Rero sinzi nimba wenda aya masaha mujya muboneka cyangwa se iminsi mubonekaho. Nta kibazo. Shangiye, reka ahubwo mbe nkomeza gake gake. Ubu uratashye cyangwa? Amusitiri, ndacyari hano, njye ndacyakora. Oh, okay, ubwo nanjye ndacyari mu rugo. Reka nkubwire, n'ikindi gihe, urumva, n'ikindi gihe ntuzongeye kuzana ibintu by'ubugoryi mu kazi, urumva? Hano tuba turi mu kazi, nta bintu by'imikino n'ibintu by'inda. Bro, reka nkubwize ukuri, ntuzongere, nawe no gupfa wapfa. Umva basi nkubwire. Urambwira iki se? Bandi basi ndekura man, ndajya kukwibira ayandi kabisa. Hari ayandi usigaranye? Ndajya kukwibira. Hari ayandi usigaranye? Ndajya kuyiba. Hari ayandi usigaranye? Ndajya kuyiba. I swear. N'ikindi gihe ntuzongere kuzana imiteto hano muri kano kazi, no gupfa wapfa, no gupfa wapfa. Siko wakwica umuntu se? Ntabwo uri mbwira hano, Junior? Ntabwo mpazi. Eh? Ntabwo mpazi. Ntabwo wazi? Nshaka ko umpereza amakuru yerekeranye na Junior. Ntabwo mpazi ahantu. Junior ahantu ari ntabwo hazi? Junior ahantu ari ntabwo hazi? Ntabwo mpazi. Junior ahantu ari ntabwo hazi? Ntabwo mpazi. Ntabwo hazi? Urimo urateta. Bakubwiye ko uri mwiza, niyo mpamvu urimo kunetaho? Oya. Ntabwo mbwira hano Junior ari? Ntabwo mpazi. Ntabwo hazi? Kanze nkwereke. Icara aho ngaho.